suzotia muri Burundi wano turi wano tubera Kampala mubende sanyitse kubalaba mugiye kabisa ni Prophet Fisto official tubana namwe muzima bwa buri munsi bigano bya buri munsi tubagezaho ibyo Imana igenda idutegurira hano turi nayo babwiye ni Kampala mubende niho duherereye muri cyagikorwa kivuga butumwa mu bihugu byinshi cyane bigiye bitandukanye twavuye Kampala ubu turi ahantu bita mubende murabona nyuma yagiye kumwe n'abakozi b'Imana ndetse baraza kubagenda babasangiza byinshi cyane bitandukanye nkubwiye ngo kora subscribe like shares ukore no kukazogira hasi kugira ngo ikigano cyose tugishizeho uza gikomeza kugikurikirana turi kumwe neza cyane masuzo cya Burundi maramutse neza masuze Burundi mumeze neza muri Burundi uko mane ndi kumwe n'abakozi b'Imana ndetse na Prophet Fisto ndi kumwe na pastor wa hano nabahabaye ndetse n'abandi bagiye batandukanye muragenda mubamenya papa waramutse gute turaho umeze neza muri Burundi turaho turashima Imana umeze neza muri Burundi turi Burundi papa nawe umeze neza muri Burundi uri Burundi papa umeze neza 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 cyane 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 okay twishimiye kubakira kuri Prophet Fisto official tusanyukide ukubaniriza wano turi kumwe n'umushumba Prophet Fisto nawe Prophet umeze neza umushumba professor umeze neza papa nawe umeze neza umeze neza kabisa okay hano rero turi kumwe n'abantu batandukanye Prophet mamonye ndetse na marimo hano harimo n'abanyarwanda bamaze igihe twaje dusanga papa wowe wambiye kuri umunyarwanda umaze nk'igihe kingara gutina jewe navukiye inta mu Bugande wavukiye inta mu Bugande nokomeje kumva uvuga ikinyarwanda n'ejo Prophet Fisto aguhandurira numvaga uvuga ikinyarwanda cyane rwose yego papa uyu ni mugande tasigira kinyarwanda papa umeze neza uri Burundi papa umaze nk'imyaka umaze nk'imyaka imekanga uri mu bintu byo kusaba umaze imyaka 34 okay uri urumva umeze gute kuba wongeye kubona na Prophet urira ngo uriro cyangwa amazo kusikana biranejeje cyane urumva unezerewe cyane uri uri musanye uyu munsi uri kumva umeze gute rero uriro ngo uyu munsi ni umunsi mwiza cyane kandi ni umunsi n'abakristo bamwishimiye ni ibintu byiza cyane kandi turaza kugira n'ibihe byiza ndumva ari byiza cyane kabisa papa nawe umeze neza umeze neza Prophet Fisto wajyaga mwumva gute Professor Fisto bado muriro tya bado murira nga mukama mukoze se byamanyi na yoru walero aze ku cyaci yafe atcyari deko tuwe baza mukama anti mukama acya mukoresa era ya mukoresa ze byamanyi tugurimiza katonda amen utangira kumenya Prophet Fisto mubonye kuri YouTube cyangwa wamubonye live ari gukora mura ba YouTube na mura banga ku group ezenja ureza WhatsApp ne ku YouTube urumva uyu munsi witeguye gute kuba wahura na umukozi imana Prophet Fisto yagukora urumva meze gute kuri landi musanyifu nyo ekisuse umeze neza na kibazo sina uzibona papa Prophet Fisto wamubonye wabonye ameze gute wamufataga gute burungi ameze neza cyane neza so uri kumva umeze gute mu byo kumusuza ndakeka wamusuje wamukozeho ndi burungi nyo ubukimara kumukora wumvisha umeze gute burungi nyo urumva umeze neza urumva witeguye gute uyu munsi mpurira kare mpurira nyumirwa nyiye kigambo cya katonda kusinzira rwayo gede nebyakoze amina mbabwiye kabisa ni mwabonye turi hano mu bende abo ni abantu twasanze harimo ba Kristo ndetse n'umushumba wabo turacyari kumwe namwe nkubwiye kabisa ntuzi kuva ku murongo don't give up here stay online turi kumwe namwe kabisa turi kumwe n'umushumba Prophet Fisto reka nawe agire SMS atanga abarari amateraniro azi gukomeza Prophet ni karibu turashimira abantu bose batuye mu bende tusanyuke abantu bari mu bende twasanze abantu beza twasanze wabantu abarundi bakunda Imana bagaranye katunda twagize ibihe byiza twabade n'ibisere birungi tukiyagera abana twakiriye neza batuse batwaniza burungi turarakira abantu bose twaniriza abantu bona bari mu bende abari mu bende waba uri kuri iki gihugu ubo uri mu Rwanda rino kujuza guteranira hano ukujya no kungunganira ngabano bafite umushumba nabo ufite Imana muri bo bayino musumba ina katunda muri urimo Imana muri we aina katunda muye akora horikaka akwata koneriya kandi dukomeje kubwira abantu ko Yesu agira neza ati tugamba abantu Yesu akora yavuze ijambo aravanga icyamuzanye yagambe kigambe nte cyamuri yaje kungiza avunitse yajya okuyungeza amenye no kugarura muguri no kukomyawo izari zaratata aba bari babula nawe mu bantu Yesu akeneye mwaba Yesu yeta muri iki gitaramo kiri hani mu bintu mu kukunganira wano mu bintu nawe urimo nawe muri nawe handuri waba ufite indwara yanze gukira waragiye mu bitaro bikanga turakuraritse vayo ubona Imana amen mwabyumvishe rero ni Prophet Fisto
turi kumwe nawe kabisa a prophet hari SMS cyangwa ubutumwa cyangwa ubuhanuzi waba wagenera abantu bagiye gukurikirana amateraniro y'uyu munsi n'insanganyamatsiko ya kino giterane tugiye gukomeza hano insanganyamatsiko dufite iravuga ngo aho bagusise siho bazagusanga mugabo bita Yesaya cyose turi na kigamanti we bakureka siwe bari kusanga mu bice 50 murongo wa 7 Yesaya 5 room sample yagize ikibazo mu rugiwe yafune kizibewe waka minderivari kabura mu rugo nawe yageze mu gumudama yarwaye neburanga yatuse waka yaba tarwaye bwamanga simurwadi abana bakabirukana ku mashuri abana ne babagoba musomero ibyaba batamwirukanye bwangate bamugobye bakaba bamuroza ararwaye ne babaruga ne barwa ngarangije ari hari kibigeragezo namara nabera ne ararika nibi murwanya nakunganya ne arababwira ngo hari itangazo mbifite nabagamba ari akarango kenda turatangariza abantu bose turanga muri buntu yena bari mu iki gihugu abari mu gwangarino hari message imana ifite ku buzima wari wa message katonda jya nabadukurikiye bari nyuma gihugu nabatugoberera bari mabega hari message imana yatanze iravuga ngo kuko umwami imana azandaba kikubanga katonda rinunura nico gitumana mwa yeso ngasinza kuswa ndakomera mu maso hanje nenywera maso akamera ngo rutare ndimo kuyivuga pastor gatembo bengabona amavuta aramanutse pastor nempu ya mafuta gaka ndagira nawe atangaza kuri imeza njagarabe ko cyane yego pastor ndagira ngo nawe utangeze message ku bagande bari hano obe ko message ijyo wakubaganda bari wano bagukunda nk'umushumba wabo abakwagara ng'umusumba wabo asige ugire nawe ubutumwa wabageneye obe ko no bubakabwe wabateka teke icyo mbaza kubabwira kenso ko bagamba amazina yange ni Pastor Mugisha Fred amanyage ye Pastor Musumba Fred dukorera hano muri Mubende korere ne Mubende ikanisa ni Mountain Horeb Church Church ye Mountain Horeb ikaba ari kanisa nibanga ye church imaze kumenyekana muri Mubende imaze kumanyibwa mu Mubende kandi kabikora Yesu akaba yikoreramo ati Yesu agikoreramo akora imirimo n'ibitangaza akora imirimo n'ibyamagere abantu barakira abantu babona impumyi zirareba abarabe bara abazibe baraba abasazi barakira abararu babona abananiwe kubyara barabyara abaremerewe kuzara bazara Imani ikoze ibitangaza byinshi muri katunda koze byamagero mu kanisi ari abakure oba bewala ari nabahafi nabo kumpi bose bagerageza kuza muri uyu mwanya bona bageza ko kujya muri cyo cyo nzi neza nuko Kristo yavuze ngo cemanye Kristo yagamba avuga ijambo rikomeye yagambe kigambe cy'amana ngo numwizera bona amukiriza ukagendana nawe notambura nawe uzakora imirimo irutu yo yakoze uri kore imirimo gisinga gihe rero muwe umwitorero rya Horebu mu kanisa ya Horebu Imani imira kora imirimo katunda kora imirimo enze niyo yakoze egisinga de yakola niyo mpamvu bona abantu baza ari benshi hano yensongola abantu bajya banze niyo mpamvu reba ari abadama ari abagabo ari abakobwa yensongola baba wala abacyara abami Imana irimo gukora ibitangaza katunda kore byamagero urakoze cyane pastor amubwiye kabisa urabona uwo numushumba wa hano turi hajya wambwiye ngitorero ni Horeb Mountain Horeb. Niho turi rero kabisa mu byati turacyari kumwe namwe niba utari ko turi kumwe hana face to face birashobora ko wadukurikira kuri online ni Prophet Fist official kula subscribe like share kure na comment igitekerezo ndetse n'icyo n'icyifuzo twumva twagufasha gusengera turi kumwe namwe. Don't miss on here, we are in Kampala Mubende. Shalom shalom.